yo kugana n'inshuti zanjye n'ubundi nabagabo si babizi se nge ni kondera abagabo ndampisi nanone naho hari n'ukuntu ujye ushyiramo uvanamo ako kantu nako kaba ari sawa kubera ko inshuro nyinshi y'abagore barangije hari amazi aza hari utuzi dusohoka dushyushye tuki cyane ku buryo noneho hahita horoha ukwita wumva yeye nawe uhita ubyumva we abazi position ashobora kukurongoramo kugira ngo adahita arangiza abazizi oya cyaho ngaho wayikoramo watinze ubwo wati daba wisamye wasandara kubera ko zikuza ubundi zikwirukamo ubyumva uzijya gusohoka wabyumvise se ntujye ubona umuntu urongora akahita arangiriza hasi none se kuki nyine uko ziza zimpaka zigeze aho zisohokera Choben, asante sana. Nabasari mundugu na marafiki, fasi yoyote muripo na mimi nipo kwa juu ya wewe, ni Musi Irene Kibatala. Ndagarutse nanone mu kiganiro. Ndabizi neza ko iyo naserutse muri zihirwa, nirango ubwo benshi mwatangiye kukura by'indimi muri bo gutera akajisho kuri mugenzi wanjye ndabizi reka bibwirira Joben suhuza bakubite peace ndabizi indimi bazishoye simba kunda rata ndabakunda cyane kandi mbahoza ku mutima nongeye no kubasuza mwongera no kubaha ikaze hani wacu yongeye kubaha ikaza Joben ni Musi Irene Kibatala Monday to Sunday na Joben mu kiganiro uyu munsi Joben uyu munsi insanganyamatsiko y'umunsi tujye kuganiraho imeze gute Joben uko ni ibintu bimeze rero yego nkomeza kugenda mvuga ku tuntu twinshi nkagenda ku bagore ngaruka ku bagabo side zose bose urabakoma bose mu gihe ngomba kubabwiza ukuri kubera yuko ntago uruhande rumwe ari rwo ruba rushinzwe ibi ngurundi ngo rube rushinzwe biriya no twese kubera ko igikorwa kiba ari cy'abantu babidi uyu munsi rero ngiye kuganira n'abatipi barangiza vuba ushobora kuba hari ikinishije cyangwa se ariko umubiri wawe uteye byose birashoboka ko naga imibiri y'abantu ushobora gutera kimwe mbere yo kujya kwiyahuza iyo miti koko ko bizi ko nta metsi utagira ingaruka ku mubiri w'umuntu ngo banje ukagerageza ibintu ngiye kukubwira ariko ndabivuga wakoze subscribe nimba utarayikora mbe nyine utarayikora ntabyo mvuga aha arababwiye uti kora subscribe ba share comment wandike comment uvuge ati se Joben mwamubonye gute mu kiganiro anatwika ameze fresh isomo yabahaye ryabageze reka rero twibanire na Joben mu kiganiro abasobanure mwa batipe marabakubita ndabizi ha Joben kwagiye yo kugana n'inshuti zanjye n'ubundi nabagabo si babizi se nge ni kondera abagabo ndampisi nanone si nkuko nari mbivuze nyine ngiye kugana namwe ku bijyanye no kurangiza vuba ikibazo cy'ukuntu wabikontrola kugira ngo udapfa by'umwana ubundi usanga iki kintu umuntu abikorera uzi kurongora umukobwa ntarageze umugore ntarageze icyo gisebo cya mbere ku isi ngira ngo ku mugabo biriya bintu biraryana usuka hari igihe umuntu ahita asubira ku ma ex we kabisa biriya ni bibi cyane umwana ya fresh yakwiteguye yaje yakwiteguye yabyisetinzemo ariteguye atose yagize gute araguhaye asiga umutanze kurangiza z'ubumva nta nisoni ufite ye ibyo bintu ntibikabeho yakubwira utuntu dutandukanye ushobora gukora mbere shaya yo kwiyahuza iyo miti pe kuko wenda simakanye ko imiti idakora irakora pe ariko mbere yo kugerageza umuti ngo yo kufata abanza ugerageze basi ibyo ngiye kubwira icya mbere ugomba kwitaho niba koko uzi ko urangiza vuba jya ugerageza basi mu gihe cyo gutegurana ntujye kure cyane kuko urabizi byose ari mu mutwe vuba bashobora no se hari abantu babategura no kubategura bagahita barangiza ariko reka tuvuge mu gikorwa mindani mu gihe uri kurongora umugore wawe mukunzi wawe ugomba kumenya iki niba wumva koko zitangiye kuza ko umubiri wawe urabyumva kurusha uko umugore yabikumvira ntabwo bishoboka niba uri kubyumva cyane mu gihe uri kumurongora ukumva hari ukuntu n'ikinege yivanemo
ko niba mvuze ngo uyivanemo ntuyivanemo ngo uryame gusa ubwo urumva ibyo bintu bishobora ntago ari ibyo hari wasanga hari ikiyikuyemo yego soya aya uyikuramo ngo ngo uryame ushobora kugira uti tugomba kwiga gukora ibintu biryoshye kabisa ushobora kongera gusubira hasi ukajya kumusisa kanura kumva ukongera ukamutangira nko kwa kundi wahereye umutegura kongera ukamutacinga ukamukisinga mbese ukamukorakora urumva ko wayikuyemo uri kugenda uhora ni nkaho nabyituri guhora iziri gusubira hasi noneho hari no kuntu ushyiramo uvanamo ushyiramo uvanamo ako kantu nako kabari sawa ikindi kintu nyine ukajya uvangamo gatera na finga yes ugatera na finga kugira ngo uri kumva mu mwanya wayo uri gusimbariza ugashyiramo intoki ukafukati jobe ni dukiraho mbangira ngo uko nanjye ndi umugabo mbangira ngo nabagenzi banjye badukurikiye bajye babasha gusobanukirwa akabazo bashobora kugira nanjye nakagira aha uravuze uti ayikuramo ayishyiramo ayikuramo ayisubizamo ngira ngo icyo gihe ni igihe n'ubundi ariko yamaze kumva ko zikiri kure zitari zasohoka aramutse noneho uvuze ko aryumvishe zigiye gusohoka yayikuramo akabanza agahora agatuza noneho icyo gihe abanje agahora agatuza singira ngo ntago yahora ikarinda koko inahora bikarangira atarangije ibyo ntago ari ibintu bitwara igihe kinini nta n'umuntu turimo kubera ko ukuntu uba wumva byirukanka mu mubiri ugahita urangiza bigenda bisubira hasi mu masegonda makeya mbere nyine uko bisubira hasi mbere yuko ijya hasi nibyo bibanza bikajya hasi bwa bushake nyine urumva wari utangiye kujya bwo kurangiza nibwo banza bagasubira hasi ubundi ubwo wendi utinze nibwo nayo yasubira hasi ubwo urumva ariko mu gihe ukuyemo amasegonda angahe ukabari gukoresha intoki se cyangwa wongera kumusisa kuko urumva we ni nkaho ntagarava mu gikorwa ariko wowe bisa nkaho ubabivuyemo gake ukabaparitse ku ruhande ukajya ucishamo ukamukoresha finger ariko mu gakeya kubera ko byanze bikunze wenda bishobora kugorana ku muntu muhuye bwa mbere ariko iyo muhuye ku nshuro ya kabiri ugomba ubuze igiharangiriza urakimenya niba bitwara isaha se cyangwa bitwara iminota ingahe wowe ubwawe uba warabimenye ariko usibye no kugira ngo bikugore mujye muganira kugira ngo umenye ukuntu muri bujyanemo kuko cyane cyane ikibazo ku bagabo umugore ashobora kurangiza akihangana aho gatoya umugabo akarangiza birashoboka kuko iyo akubwiye ngo ndarangije umugabo rwose bishobora no kurenza iminota ibiri atarara yarangije birashoboka ariko umugabo ntago ashobora gukorera umugore ngo arangize ntago bishoboka bishoboka biterata ntago ari ibyo ihitigwa ariko umugore ashobora kukwihanganira yes kubera akabizi yuko kandi abikubwiye yuko bigiye gukunda agakwihanganira ugakomeza ukamurongora ariko ariko muri iyo minota guhaye igitose gicyoroshye nawe ukayiporosa kubera ko inshuro nyinshi y'abagore barangije hari amazi azi hari utuzi dusohoka dushyushye duke cyane ku buryo noneho hahita horoha ukahita wumva yeye nawe uhita ubyumva naho uhita ubyumva ubwo rero ayo mazi ubwo urumva byanze bikunze ashobora kugukorera mu gihe nawe utararangiza ariko iyo urangije cyangwa iyo utinze cyane nawe atakaza bwa bushake ariko ubwo urumva iyo uhise umukorera ukagira nawe ukahita urangiza biba bishimishije cyane kuko ni nk'aho mama warangije rimwe kubera ko biba bibabaje cyane rwose ushaka kuba wakumva erega ubundi intego yo kurongora bigamije kwishima kandi wishima cyane iyo urangije yabaze yarangije undi ntarangize ako kantu katekereza uyoyo twanarwana asante sana usibye n'ako kantu nari mvuze kukiyikuramo ukoresha intoki se cyangwa ibindi nababwiye mbere ikindi kintu ugomba kumenya ni ugukoresha pozisiyo ubundi hari pozisiyo ku bagabo zituma barangiza vuba bitewe n'umugabo uwo ari we ntabwo abagabo bose hari ushobora kujya hejuru ntarangize ntarangize hari n'ushobora kujyaho noneho koko aho uvugiye aho akahita arangiza we abazi pozisiyo ashobora kukurongoramo kugira ngo adahita arangiza abazizi kandi ikindi kintu mwabagore mugomba kumenya ugomba kwemera nturuhanye kimba gufatije pozisiyo harimo mva ari kubikora nga pozisiyo ntabwo ari ikintu kibi
ko kubera kutakimenyera n'ubu nebwo bune bw'amo buriri ntagari bwiza nibwo usanga nyine buri kwica ibintu byose aho imba kugizishije akinyuma wenda atayitarangiza ukakamoha buzajya kurangiza nawe mujyana kandi bizagushimisha nta numwe nyine usize undi aha Ako Joben, I think in teachers agako wenda hari nanone n'uwakora izo systeme agakuriye systeme yo kuba yaba yikuramo agashituka ngo zanamukite zikagwa hasi atanarangirije mu byibuze ngo Oya cyaho ngo wayikoramo watinze ubwo wati doba wisemye wasanda kuhera ko zikuza ubundi zikwirukamo ubyumva uzijya gusohoka wabyumvishe se ntujyubona umuntu urongora akahitarangiriza hasi none se kuki nyine uko ziza zimpaka zigeza aho zisohokera ubyumva ko rero mbere yuko zigera aho zisohokera se waje wavuye hakiri kare banze ikuremo hakiri kare ubanze uyireke ituzihore noneho ni numva kumva wenda amasagonda ubanje gutuzamo gato wongere icomekemo savar gosa go ahead Joben rero mu kiganiro cy'umunsi ndagira ngo Joben ntakibutababwiye ntacyo kandi sha umva sinababeshye bafite ibintu byinshi cyane mutarigera mwumva ubu ngo ibi ngibi wibwira ko ari ibintu bisanzwe wenda ushaka kuba bisanzwe kuri wowe ako hari abandi babyumva kandi bakumva nibishya ariko ndakwizeza neza yuko uzamenya nawe ibyo utazi ariko nuramukanze subscribe kandi no kunzogera kugira ngo ujibona notifikasyo ikiganiro Joben ya uploadinze aha asante sana ndugu na marafiki na mimi na basalimu ndeko nangale kongolezi masanga uzana masanga naelewe aha nono Joben deka dero waruri kubiri ibyo biganiro kuri iyo topic yavugaga uburyo umuntu ashobora kuba ikintu itandukanye uburyo adashobora ku icyo ashobora gukora kugira ngo ntarangize atabiriza mugenzi we mba aha no bakirinda nanone no gukoresha ya miti nk'ibisanzwe biyahuza ngo bagiye kwemeza abantu aha no kanone mu kanya tugaruke dusobanura uburyo iri ya miti ari mibi kugira ngo ayirinde yo kujya akomeza kuyikoresha nk'icyo byabwenge kiwe kugira ngo yemeze umukobwa sibyo yes ibintu bi natural nibyo byiza nubundi buri gihe yego aha asante sana